murabizi hari abantu bisiga amavuta bikanga pe bikanga akagerageza bikanga agakora uko ashoboye bikanga akisiga amavuta ahenze bikanga agashyiraho amaseramu bikanga agakora mu maske bikanga akakomeza kugira uruhu rubi ari ya makompurema alimentaire nayo arafasha ariko udashoboye no gukoresha ayo mafudu supplement hari ibintu byo kwitaho aribyo tugiye kukubwira kugira ngo uruhu rwawe rukomeze ruse neza rwo kwangirika nubwo tudashobora kwitega ko umuremyi yatwongerera ngo duhishurire n'iki imibereho yacu ivuze yaduhaye isoko y'ubushishozi niyo mpamvu amahitamo meza ari uguhitamo amavuta ajyanye n'uruhu rwawe byose bishoboka werekeje amaso yawe n'umutima muri beza cosmetic show beza cosmetic show dukora mu nyubako ya shiki iri muri furo ya zeru neza mu muryango nimero 2019 akanyezo B5 aho urahasanga amavuta y'ubwoko bwose yaberanye n'uruhu rwawe wizo yaza kuduhamagara cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 087 89 89 25 27 iwacu twizerera mu bwiza bwanyu wa Beza Cosmetic Shop katabasuhuze nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV nubwo dukunda guhurira mu masomo yacu yo kweza imiriboneye iterambere utuntu n'utundi turabakunda muri abantu b'ingenzi muri abantu duha agaciro muri abantu twubaha kandi muri abantu mudufasha mudutera imbaraga zo gukora mwubaha kandi mugubwe neza tuje mu masomo yacu y'ubwiza rero tubibutse ko dukorera muri shike muri furo ya zeru mu muryango ni D019 akarongo B5 winjirira ku marembo yegereye MTN ukamanuka warangiza koridoro uvuye ku basekirite ukareba ibumoso bwawe iyo urebye ibumoso ubona icyapa cyacu kiri imbere ya sanseri neza aho rero uhita ubona icyapa cya Beza Cosmetic turabategereje turabakunda wowe ufata umwanya ukareba ibiganiro byacu ukaduha comment ugasharinga video wubahwe kandi uguwe neza turakumenyesha ko uri umuntu w'ingenzi mu buzima wowe utarabikora ubikore turabigusabye kubera ko algorithms za YouTube zirabidusaba kandi nitwe abafatanyabikorwa nitwe dukorana nabo rero iyo utabikoze hari ukuntu bitagenda neza muri YouTube uba uri nk'umukozi w'ikigwari turashaka kugira ngo rero mudufashe ibyo ngibyo kwa kundi muvuga ngo turabisabiriza niko kazi umuntu wese agira akazi yahisemo aha rero niho dukorera niho hari akazi kacu turagira ngo namwe mujye mudufasha kugira ngo ibyo bintu bibashe kugenda neza dukorane nabo neza nimero zacu mwajya muzibona mu kiganiro ahagaragara neza kubera ko mwakundaga kuvuga ko zitagaragara ngo ziba ziri ahantu mutabasha kuzibona muri comment ubona abantu benshi babaza nimero njye nabaga nzi ko ahantu ziri zigaragara ariko ubwo mwakomeje kurevandika cyangwa kugaragaza ko zitagaragara tuzazishyiramo neza mu kiganiro uko rero wakoresha amavuta yawe kugira ngo use neza murabizi hari abantu bisiga amavuta bikanga akagerageza bikanga agakora uko ashoboye bikanga akisiga amavuta ahenze bikanga agashyiraho amaseramu bikanga agakora mu maske bikanga akakomeza kugira uruhu rubi cyane cyane abantu bamaze gusaza abantu bageze mu zabukuru uruhu rukunda kwanga nagira ngo mbenyeshe ngo mujye muri yo mushyiramo n'amakompurema alimentaire cyangwa amafudu supplement mu cyongereza ari ya makompurema alimentaire nayo arafasha ariko udashoboye no gukoresha ayo mafudu supplement hari ibintu byo kwitaho aribyo tugiye kukubwira kugira ngo uruhu rwawe rukomeze ruse neza rwo kwangirika kuko akenshi biba bituruka mu bintu twagiye dukora abantu bisize cyane amayikerisisa bakajya bafata ari amabodi roshoni bakayashyira mu maso nibo bakunda kugira icyo kibazo abandi ntabwo bikunda kuza cyane icya mbere ukwiye kwitondera mbere yo kugira ngo ugure amavuta ugomba kureba expired date cyangwa date d'expiration ukamenya ayo mavuta uguze niba atararengeje igihe cya kabiri ukwiye kwitaho ni ukoga kabiri ku munsi hari abantu bagira ubunebwe bwo koga nijoro cyane cyane abadamu mugira ubunebwe bwo koga nijoro ibyo nabyo bituma uruhu rudasa neza mu gihe rero ushaka kugira uruhu rusa neza
ubugomba koga ninjoro ugakuraho imyanda wiriranywe ukaryama nta myandiki kuriho kandi iyo byemenyereza buhoro buhoro bikazageraho bikabakamenyero ntago ari ibintu wiga nyuma ukoga mu gitondo hanyuma ukikoraho imyanda wararanye ariko na nimugoroba mbere yuko uryama ubugomba koga ugakuraho imyanda wiriranywe ibyo n'ibindi bigatuma uruhu ruruhuka neza n'amavuta rusize akarufata ikindi ugomba kwitaho cya gatatu ugomba kureka kwisiga pudure n'utundi tuntu cyangwa za makeup n'ibiki bira byose byongera ubwiza uri gukora urugendo rurerure cyane cyane mu gihe cyo kuzuba cyangwa se niyo wakora urugendo rurerure uri bubiri byuri bugira gute ubukwiye kwirinda kwisiga ibyo bintu byongera ubwiza cyangwa kwisiga ibintu bya original kugira ngo bitagutera ikibazo yo gusiza ibintu bya pirate ukanabikorana urugendo rurerure birushaho kwangiza uruhu icya kane no kugendana impapuro cyangwa se turatuntu two kwihanaguza ubwo harimo amarenjete harimo zira impapuro z'insirimu zo kwihanaguza ibyo nabyo ubukwiye kubyitaho hanyuma nanone ugomba kwita cyane gukaraba amazi meza hanyuma ukanihanaguza amasume atanduye atabika imyanda kuko iyo wihanaguje amasume yanduye cyangwa se akomeye ku buryo kubeta uruhu cyane nabyo ntago bisa neza ukwirinda kandi kwisiga amavuta uruhu rwamaze kuma rutakiriho ububobere hari abantu bakaraba bakicara bakamara umwanya nyuma bakaza kubona kwisiga amavuta ibyo nabyo ntago ari byiza ku ruhu ubukwiye kwisiga uruhu rugiye rugisa nkaho rworoshye rutari rwumagara cyane rutari rwashiraho amazi cyane ariko nanone ntiwisiga rukiriho amazi ni ukuvuga ngo mu mazi kwihanagura ubona ko amazi yose yagushizeho uba ugomba guhita wisiga amavuta utari wumagara ku ruhu ikindi rero nanone mu gihe ugiye kwisiga ugomba guhitamo amavuta meza kenshi wita ku bintu byanditseho ku bantu bamaze kwisiga amavuta meza y'Iburayi hari ibintu byinshi biba byanditseho ubukwiye kubyitaho ukabisoma ntubifate nk'aho nta gaciro bifite kandi uwabishyizeho we abazi impamvu yabishyizeho nguko ngayo rero ibyo ni byo ukwiye kwitaho mu gihe ushaka kugumana uruhu rwiza rudafite ibimenyetso cyangwa ibindi bibazo byo kwangirika uba ukwiye kwita kuri ibyo bintu kugira ngo wite ku ruhu rwawe kandi ukabikurikirana neza cyane cyane ku mavuta wisiga n'ibintu ushyira ku ruhu ukabyitondera ntabwo ari ugupfa gufata ibintu byose ubonye hari abadamu ujya wumva ukumva arimo arakuganiriza akakubwira ngo njyewe ngo nisige ngo ibintu mbonye ukumva kandi ari fiyere yabyo ariko ntabwo umuntu w'umudamu ikintu cya mbere kigaragaza ko ari umudamu uzi kwiyitaho ni uko yisiga neza yakisiga ibintu yabyitayeho atari ugupfa gufata ibintu byose ngo arohe ku ruhu rwe uruhu nk'uko utaroha ibintu mu nda imbere uko wita ku nyama z'imbere mu nda niko uba ukwiye no kwita ku ruhu rwawe uruhu ni ikintu cyo kwitabwaho cyane ndetse no kurusha mu nda imbere ibyo urya n'ibyuma murakoze cyane turabakunda mukomeze mugire ibihe byiza kandi mugubwe neza muri abantu b'ingenzi muri abantu duha agaciro mwubahwe kandi mugire ibihe byiza bye bye.